ariho twicaye noneho ngiye kubona mbona umwana arahagurutse ageze nk'ari umwana yitura hasi umwana arapfa birarangira ndorosa namaze gatatu nzi ko yapfuye nyine ariko nakoraho nkumva gati imyaka ine nzenguruka ahantu hose ngo njyane mu mashengesho hejuru yo mu mashyamba aho baza mu butayu nkagenda hose nkagenda noneho nkageraho nkananirwa noneho yakwitura mu nzira nta muntu uri bumumfashe kumwegura akarubwo turara nongeye kubasuhuza abari hirya no hino ku isi abari mu rwanda ndetse no hanze yarwo abadiyasipora by'umwihariko turabakunda kandi turabishimira ni rusi wa bobo nk'ibisanzwe ugaragara kuri channel yitwa ibyamamare tv uyu munsi nasuye umumama uri mu karere ka bugesera ni muri nyamata yatangira twibwira reka tumuhe ikaze murakoze ye bayita Mukaruguza Françoise abandi kumwe n'umwana bita umubyeyi mwiza Berta ongera ijwi yewe ababyeyi bambyaye papa bamwitaga Lauriana Rwasarasi mama bamwita Anastasia Nyiramana ubwo aho bamariye kwitabira Imana yewe abo tuva indimwe baranyanga yuko tutavukana ubwo nyine ndaza njya mu Bugesera mbayo ncumbika nza gushaka umugabo mbyaye nshatse arapfa apfa tubyaranye imbyaro eshatu umwe arapfa undi watubwiye yuko ababyeyi bawe bakimara gupfa abavandimwe bawe bakwanze ese bapfuye ufite imyaka ingahe nifite imyaka cumi n'umunani abo bana muvukana se mwavukanaga muri abana bangahe ese bakwanze bakuzize iki bamwe ntago mbibuka bavugaga yuko ntava indimwe nabo ntavutse kuri tavuze kuri papa mwari abana mugiye mutandukanye ku babyeyi none se ubwo ababyeyi banyu ba uvuze ko nyine ababyeyi bawe bapfuye abo bana muvukana wari uwo ku mugore mukuru wari uwo ku mugore mutonya byari bimeze gute ntabwo mbizi kuko numvise gusa bambwira ngo sinzi ndemwe nabo none se ko imyaka cumi n'umunani yari myinshi ubwo ukomeje nyine mba ahantu nkabona aho nkora nkabaho gutyo nyine bigeraho ndakurasha ku mugabo icyo gihe ariko ntabwo wabanaga na mama na papa ntawe nyine muri icyo gihe ababyeyi bawe batarapfa papa wawe yabanye na mama wawe cyangwa ntabwo mwigeze babanye mbese papa akava nkaha akagenda hirya gutyo nyine ese twari abana tuvangavanze ariko ubu abasigaye ubu ni jyewe abandi nabo barapfuye abo nakwita bakuru banjye bari i Butare karere ka Gisagara mwebwe mwavukiraga mu kahe karere ni aho ngaho ka Gisagara n'ubundi ni muri Butare ubwo rero jyewe ni nangaha nyine niho ni nkaho ariho nagize iwacu n'abayobozi narateze ndaza ubwo abayobozi b'inangaha baranyandika n'irangamuntu n'imana yifatira inaha mu Bugesera kagari ka Nyamatavire umurenge wa Nyamata karere ka Bugesera niho nafatiye n'ibyangombwa n'abana banjye niho nabandikishije mu ndangamimerere mbese hiryiriya ni nkaho ntanahazi ubu ntanakwibuka n'inzira ijyayo ubu nyine nkomeza mba aho ngaho nshakisha ubuzima nabona icyo nkora ngakora nkabona amafaranga
kwishyura inzu nkabamo nkabona n'icyo kurya ubwo umwana aza kurwara ararwara nyine ndakomeza nirukanka kwa muganga hose ndavuza tuba mu bitaro bigera aho tubivamo amafaranga kubera ko nari nayabuze yo kwishyura ndataha ariko n'ubu ngubu n'ideni riracyandiho kubera ko ntigeze mbyishyura ubwo nyine mbaho kubera ko nta mafaranga nabonye yo kwishyura ibitaro ndahagarika kujya kuzana imiti none ubu nabwo asigaye yirukanka akancika kubera ko nta miti aheruka kunywa ejobundi nibwo nagiye kubibaza muganga arambwira ati ni ugushakisha wabona amafaranga yo kwishyura ibitaro ukamuzana tukamuha imiti kuko bari bambwiye yuko ari 2663 none se watubwiye yuko hari abana wari ufite ntago ari Benita ubwo wari ufite umwe yarapfuye undi ni umwe nari ndimo mpamagara hariya mbabwira ngo narebe moto tugaruka inyuma gatonya watubwiye yuko wavuye muri Butare ukaza inaha ese inaha ukihagera wahise ushaka umugabo byaje kugenda gute aya nawe nakomeje gukorera tubwira urugendo rwawe uko byagenze nabanje kujya nikorera akazi ko mu rugo nyine bakampemba ubwo rero nyuma yaho nza gushaka ushatse rero umugabo agera harapfa yagusigiye abana bangahe yasigiye abazima ni naba babiri undi yarapfuye we n'uyu undi ni Bosco n'umwe nahamagaraga ngo arebe moto abandi bana nongeye kubyara nahise ngumana rero nyuma yaho nyine ubu ngubu aza kurwara nyine ndakomeza umugabo wawe yapfuye mumaranye igihe kingana iki yapfuye tubyaranye aba bana batatu undi yarapfuye hasigaye aba babiri ubwo imyaka irangiye yapfuye ni 17 kuko uwo mwana yamusigiye afite imyaka 2 urumva yuko ari 15 yapfuye uwo mwana hashize imyaka 15 umutware wawe wapfuye ni 15 kuko uwo mwana yari afite imyaka 2 none yuje 17 uwo wapfuye oya uwo wapfuye ni imyaka 15 apfuye kuko umwana yasigiye amusigiye afite 2 uwo wa nyuma none afite 17 komeza nyine muri ubwo buzima mushyira mu ishuri icyo gihe se mwe mufite aho kuba kwaracumbikaga baza bakubwira ati inzu ishaka ukayibaha nagira amahirwe haba hari aho nkoreye amafaranga nkakodesha ubwo nkakomeza nshakisha udufaranga nkakodesha ba nyirayo bayishaka nkacumbika ubwo nyine gutyo n'ubwo buzima nakomeje mbamo ariko ndwana n'uyu nguyu kandi nako kana nkakajyana ku ishuri sinigeze nanga kukareka ngo kajye ku ishuri nkakomeza nshakisha muri ubwo buzima nkemera kwihangana n'inkwi nkazigira nkazitaza nkazigurisha mbese byose nkabikora umbwiye kukwahirira inka ze nkazahirira akampa nkabaho muri ubwo buzima umwana yiga mu wa mbere primeri arangiza uwa gatandatu akora icya leta aratsinze mbura amafaranga yo kumujyana ku ishuri bitamujyana aramwakira nyine ari igara kwesita uwa mbere segonderi arawurangiza none ubu ngubu azajya mu wa kabiri none ubwo rero ndi mu bibazo muri ubwo buzima bwose wagiye unyuramo watubwiye ko Benita yarwaye ese uburwayi yagize yarabuvukanye cyangwa se bwaje nyuma aho amariye gukura ntabwo abuvukanye bwaje nyuma wabonye bitaje nyuma ajya gufatwa twari ahantu mu rugo ariho twicaye noneho ngiye kubona mbona umwana
arahagurutse ageze nk'ari umwana yitura hasi mwana arapfa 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 birarangira ndoronsa namaze gatatu nzi ko yapfuye nyine ariko nakoraho nkumva agatima karatera tubaho gutyo iminsi itatu irangiye twiciye hanze gutya nyine dutegereje kanogonoka ngiye kubona mbona umwana dusangiye hanze n'imyenda twamwambitse n'ibyo twamworoshe yabyivanyeho arajuku ubwo nyine tuguma gutyo yitura hasi ageraho uburwayi bwaje afite imyaka ingahe afite ubu ngubu arabura igice ngo yuzuye 19 arafite imyaka 15 ubwo burwayi bumaranye imyaka 5 afite 13 n'igice kuko ntabwo ari ubuzima 20 ubwo nyine bityo dukomeza turiho gutyo umwana tujya kwa muganga mbayubana namaze y'amezi 10 no mu bitaro nabwo twarimo tugendagenda mwanga kumushyira mu nzu kuko baravuga ngo bazafata yamukingiranye nk'aba ngaba ngo bazaba bamukatira burundu nubwo turagendagenda noneho yitura hasi yituye hasi mbura umuntu ibuze noneho imodoka y'abapolisi yapanda gare biraje polisi nibo bamuteruye bamushyira mu modoka duhita tujya santire de sante tuhageze umuganga amubonye ko mbese ari nk'aho yapfuye ariko ahumeka yahise anyandikira taransiferi bwihuta ubwo abapolisi bahita bongera bamusubiza mu modoka bahita batuta ku bitaro bikuru bahita bamutera urushinge baramuryamisha ko bazana na serume baramutera tuguma aho ngaho duhita baduha ibitaro gutyo ibitaro nabimazemo amezi cumi arangiye bansezereye nyine mbura amafaranga ariko nyine bansohora mu bitaro kuko amafaranga bansabaga ntayo nari mfite ubwo guhera icyo gihe kugeza na n'ubu ntabwo nongeye gusubirayo kuko barambwiraga ati nutazana amafaranga ntabwo muzagaruka kwa muganga n'ubundi nibwo nagiye mbona byanze yamaze kuvana n'imyenda yirukanse yandushije kwiruka hamwe nanamwirutseho ndanavunika nanjye akaguru karavunitse no kugenda acumbagira subirayo mbabwira uko ibibazo bimeze barambwira ngo genda ngo numara kubona amafaranga ngo muzamugarure none amafaranga ntayo nigeze mbona ni ukwitura hasi umwana muto yazanzamuka akiruka tukamwirukaho hakari ubwo nyine bishobera amaboko ngahambira n'amaguru nkahambira kugira ngo atancika ubwo musaza we yaba hari akamufasha kubera ko ababashije kwirukanka ngamwiruka n'ubu no mu kanya nuko ari uyu mumama wari uhari akabwira abana bakamutanga yari yirukase yagiye urumva ubwo nyine ngomeza ahubwo buzima bwo uriya mugabo araziye azana inka ze kuzishyira hariya urabona nta handi hantu nari kujya umushumba ntiyari kujya kubiwe ngo agiye mbashe kurarira inka zirindwi ubwo rero mbonye nta mafaranga afite yo gukodesha uyu mumama arambwira ati ngwino uba uri hano wowe kurara mu kigunda cyangwa wowe kubungagiza n'uwo murwayi ujye urara hano nubona amafaranga yo gukodesha nzagushakisha inzu ubundi ujyemo ariko uze hano mu rugo uwo muntu ajye abona aho aryama ngo nyine mpita nza kuryo none se urumva nta kintu ushobora gukora umwana mutari kumwe ariko wabigenza ute mbese ubayeho gute
uko mbayeho iyo mvuze ngo hari ahantu ngiye ni ukugendera ku masagonda ni ukumukingirana mu nzu nkagendera ku masagonda kugira ngo abayobozi batumva ari mu nzu bakaya ku mfungo bavuze ko bazafata yamukingiranye mbese ni ugufungwa nk'umwicanyi uko bimeze none ni iki wumva cyagufasha kugira ngo umwana amere neza kereka ari nko kwa muganga si yamuhaye tubona byoroha iyo bamuhaye intunsi ibinini nkamuha nta kibazo nubwo yitura hasi cyangwa akiruka ntabwo bimera iyanywa imiti ntabwo bimera nk'uko ubu ngubu ameze nk'iminsi yose amaze atanywa imiti nawe ibaze kugira ngo niyo mbonye mbikaze yenda nk'ako kana kagiye ku ishuri ntari bumubashe ndamuca ku muntu akamuzirika ukamuzirika amaboko n'amaguru ubwo nyine ajya gushakisha nyine kuko none se namuha iki namuhiki uwo mwana se ku ishuri nakura hehe amakaye yo kumuha nk'uko baherutse muri iyo nzu baherutse twagiye hejuru aho mu ishyamba gushaka udukwi two kugurisha baraje barakingura n'inkweto nari nakoreye udufaranga mugura inkweto azajyana ku ishuri barakukumbye badusiga gutyo nta n'akenda dusigaranye barakukumba mbese mu nzu baratwara n'inkweto nari nabuze uzajyana ku ishuri n'inifomo ariko hari umugiraneza wese wongera ama inifomo azajyana ku ishuri ubwo ndimo mpingira umuntu hano hirya ngo ndebe ko nabona y'inkweto cyangwa n'ay'amakaye azajyana ku ishuri none se wigeze ugerageza basi mujyana ku rusengero runaka ngo uwo musengero umva yewe no ku mupaka wa Uganda nagezeyo ntaho ntagiye narirutse narazengurutse aho njyana hose abadusanga aha ku musengera hehe hose tukazenguruka ngera aho ndananirwa kuri ubu wararekeye ni ukujya kwa muganga nyine bakamuha ibyo binini imyaka ine nzenguruka ahantu hose ngo njyane mu mashengesho hejuru yo mu mashyamba aho baza mu butayu nkagenda hose nkagenda noneho nkageraho nkananirwa noneho yakwitura mu nzira nta muntu uri bumufashe kumwegura akarugo turara nshobora gukurura ntigeze hano hepfo tukaryama ahazaza mva mu kiraro nkafata nkahora nshunganwa nawe kugira ngo urabona muri ibi bihe kugira ngo atazagira umuntu umufata akaba yamutera inda cyangwa akamutera n'indwara nkahora nshunganwa mbese ni ugucunganwa nawe nk'uko wambara umwenda ukawufata kugira ngo umuyaga utawutwara nawe niko tuba turi kumwe betara amakuru umeze neza oya ndeba mbwira nyine ndeba mbwira mbese ko udashaka kurenganiriza umeze fureshi ubu ntabwo ari imba yarazanzamutse mu kanya yari yacurangutse nyine ubu ni bwo yari akizanzamutse peritara wiga mu wakangahe segonderi wiga muri segonderi mu wakangahe se pirimeri muri pirimeri reba muri kamera utubwire niko ufite imyaka ingahe se bose aramuhamagaye namwitabe kwanza namwitabe bose wowe utwibwirire ufite imyaka ingahe ufite imyaka itanu mbona wayirengeje itanu yonyine ubu mbajije mama yambwira ko ari itanu
Buretse. Ejo ni ku isoko. Ejo ni ku isoko. None se betara. Na nguri no kunganyiriza nandeba uri kureba hasi. Waninye? Mamwe mutareba abantu. Nese uzajya ku isoko? Ejo ni ku isoko. Ejo ni ku isoko. Uzarire masa? Umuganda sibaye buze se kuri mikuru. Hazaba n'umuganda habe n'isoko. Sibaye buze mu nama se. No mu nama barabivuze. Usijye ujya mu nama? Kugenda akajya ku isoko akagura inyanya na pavuro. Akagura inyanya na pavuro. Na sereri. Na sereri. Ikindi se none se ubundi mbere ukunda iki? Ukunda ibishyimbo? Icara neza urambe. Ukunda ibishyimbo? Byonyine? Ikindi mbwira ikindi. Mbwira akantu nyine wumva warya. Warya umuceri wuzuye isahani. Wawumara? Sinaje kugura ibirayi ku isoko se. Nkagura n'ibirayi. Si magana atandatu se kwa Musenga Imana. Kwa Musenga Imana bigura 600. Umuntu ko ahenda cyane. None se ubwo amafaranga uyakura he? Uyakura ku ishuri. Ku ishuri barayabaha. Muri primaire. Kandi wambwiye kwiga muri secondaire. None se uherukayo ryari? Wagiyeho mu gitondo? Wowe wigira muri primaire. Kandi wiga secondaire. Abakunzi bacu rero ngira ngo mwabyumvise uyu mubyeyi yaciye mu buzima butoroshye, yaciye mu nzira ndende ndetse ahahuramo n'ibibazo byinshi. Ngira ngo muri kubibona, umukobwa we ntabwo ameze neza, yafashwe n'uburwayi abufatwa ari mukuru. Murumva birababaje kugira umwana ntube wakishima ahubwo ugahora ubabaye. Ni igikomere kitoroshye rero. Nk'uko nabibabwiye, uyu munsi nari namusuye kugira ngo muhumurize kandi muhe na gitoya mfite. Ntabwo mfite byinshi, ariko mu bushobozi mfite numvise ngomba kumusura nkamuha bugufi, kandi nzakomeza musure. N'undi wese wakumva akorwaho nta kibazo, ni karibu. N'undi wese wakorwaho uwo mubonye agomba kuba yumva hari icyo yakora yagikora. Uyu mubyeyi murumva ubuzima arimo, ntabwo bumworoheye kuba arihira umwana, akaba afite n'umurwayi agomba kwitaho. Ni ibintu bitoroshye, kandi hari urumva uko umwana arwaye biba bisaba ngo ajye kwa muganga. Ni ngombwa ko nyine aba agomba kugenda akavuza umwana ajyanye amafaranga. Rero yatubwiye ko nta bushobozi afite bwo kuba yavuza umwana. Umuntu wese rero wumva wakwisangamo afite umutima wa kimuntu cyangwa se umutima wo gufasha, yamufasha, tugafashanya cyangwa se tugafatikanya kumuba hafi. Ni ukuri, ni iby'igikundiro, kandi ibyo byose Imana izagenda ibiduheraho umugisha. Tugana ku musozo tubabwira ngo turabakunda kandi turabishimira. Ku bantu mutari gukora subscribe, share na comment, mubikore. Imana ibahe umugisha.